Mbona wiruka amasigamana nk'ihene mu gatabire, uraca ibiti n'amabuye ujya wowe kimwamwanya mwamwanya cyamwamwanya mbere shushanyo bwanjye. I don't want peace. Ariko abana mvuyo nawe ndakabana b'iki gihe uzi kuteta. Naba abandi nabambuye amatiriyari, amamiliyoni, none wowe ngo urashaka 100. Ariko cisha make twumvikane. Ngo twumvikane biki? Mpereza 100. amafaranga yanjye. Nyine we mfata tujyana umuntu ubona wamfashe gutya. 100 yo ndayafite. Ni 100 harya? Ni 100. 100, kanze ndebe nyaguhe. Oh no! Ubwo waroze ngo ndagiye rero, reka reka, naho ngiye igiceri cyawe ubwo ndagifite rwose. Akira. Jesus! Umuhambara yajyanye sha na senkana yamaye arayancumye, ariko tuzahurira n'ahandi. Uzi ko wasaze sha? Ngewe kimwamwanya namwamwanyije abantu benshi, none n'umusini wanjye mba navunikiye ngo urashaka kujyana. Uzi ko wararindagiye, turakarindagira. Ku nkuru urambaza iki? Jesus! Icyo ureba ko agasanga afite umwate mu mwatata n'undi mu mazuru witwa Daforoza. Daforoza abangamira amakurata, wowe kazane amaga ku bwonko, wowe ugakazana imikoro mu maso, urambaza iki? I don't want peace. Ko gasaha katsindiye perime yo gutwara amabyi ku rudodo, utibagiwe n'uturutsi ugakura umutima kuri karabasasuye nyakuroza akabuno mu idirishya, wareka kunsakuriza. Ubundi nirukanswa n'iki? Igihe nirukiye inyana z'imbwa zose zimfatireho furi koko. Ariko mana, ubu ariko shaka ngende shani mpora n'undi mu broski, n'ubundi nawe ndamusikaminga birakora. Kagende kabari ndagihe sha, n'ubundi ibi byarasaze biriya. Reka bakarekasi b'iki gihe ubu uyu wundi nawe ugiye kuzifatira, ariko mana yanjye reka babwire. Mwanya ko mama satani meza fangana. Vuga vasi ukavugisha uri ibirenge. Mfite senkani. Ufite senkani, senkani ngiye kugurisha senkani. Paturo, mfite senkani gusa. Akira senkani niyo mfite yonyine rwose. Jesus! Senza ngatasi. Mugenga gusa. Ibutawe niduhura. Rakabura mama, nzahita nkuburisha. Wallahi. Nyegera yarishe, ariko nagize imana nari mwishe. Kandi buriya buretse bari kumureka ibintu umunsi namufashe buriya asanze naramutse neza mba muvunaguye. Ubundi iyo ngegera uri kumbwira ni iyihe? Ni kimwamwanya. Ye iriya ngegera uzi ukuntu yambeshye nzansohokana kuri bonane? Ntabwo tuzajyana ku gisenyi ikaba itaranjyanye. Noneho duhuje ikibazo. Okabwo nitukabona turagakubita. Aha uzi ko ari byo. Dore ubwo ngakari. Muri agasanga wanjye kimwamwanyara we mwamuretse mwamuretse musiga musiga musiga. Jesus! Jesus! Hagarara, simugirire se, hagarara. Aha sha, mujya mugenda sha, mukadafu yaravuze ngo imitima yanyu isa nk'amakara, ndabibonye koko nsanze wanyu usa nka godoro. Mujya mugenda.